Victoire Ingabire agomba kwitwara neza kuko buriya iyo yahawe imbabazi na Perezida wa Repubulika kugira ngo afungurwe atahe hari buriya kondisiyo yabagenewe zo kwitwara neza nareba nabi nagumya kwitwara uko yikwitwara ndi kubona araza kwisanga yageze igikondo kwa Kabuga. Yes, reka mbahe ikaze abakurikiye Ukal Times kuri uyu mugoroba turabizi muri benshi badukurikiye bumva ururimi rw'ikinyarwanda hari abadukurikiye bari I Kigali hari abadukurikiye bari Bujumbura hari n'abari mu bihugu by'akarere k'ibiyaga bigari n'abari mu mahanga ya kure aho mu Burayi no muri Amerika mbahaye ikaze reka kandi mikaze bwana habu mugisha Innocent ngo ahaye ikaze kuri Ukal Times Urakoze cyane Isa nsuhuza bakunzi bacu nawe ngusuhuza ku mugoroba mwiriwe neza kandi bakunzi wa Kweli Times badukurikira mwese ndabasuhuje Yego Inosa yo muhamagaye gutya hari amakuru mbamenye mpavuganire kandi yifashisha Inosa nk'umuntu usoma cyane mubaze nimba ibintu numvise ari byo hari ibintu numvise ngo mu bigo ngorora muco cyangwa se ibyo bita transit centers ni ibigo bitavugwaho rumwe ngo hari kuberamo ibintu bibi cyane ngo barabaga ngo ibi bintu wabyumvise urakoze cyane Isa urakoze cyane Isa ayo makuru nayakweze ayo makuru nayakweze nayumvise narakurikiranye mu byukuri buri ya transit centers abantu benshi bakunze kuhita mu nzererezi impamvu yitwa mu nzererezi kuko kenshi usanga arimo n'abantu b'inzererezi bajyanwamo ariko ntago twavuga ngo ni mu mabagiro mubagiro buriya ibagiro riba muri province ya Nyabugogo niho babagira amatungo hariya ntago ari babagira ubwo ni mu nahantu twakwita mu magororero bakunzi ba Kweli Times rero ni nduri kuvuga ngo barabaga icyo kiganiro nakibonanye umuri amubyeyi bita Victoire Ingabire asenya mu asenya izi transit centers ariko abakunzi ba Kweli Times turaje tubagezeho neza muri detaye icyo ziriya transit centers zikora icyo zifasha abanyarwanda ariko turanarebera hamwe uko nimba ari mu babagiro koko iyo uvuge nibiberamo utabogamye mu transit center umuntu agera yate ajyanwa nande aba ni se ni cyaho hamwe n'urukiko ese Victoire Ingabire we biri avuga yabikuye he urakoze cyane urakoze cyane bakunze wa Kweli Times buriya ntago ibintu Victoire Ingabire avuga wabyizera kuko ntago arakandagiramo nta nubwo zinaho ziba ni propaganda ni ibintu abayumvise gusa icyo nzi nuko buriya hafi buri se gufungwa yarafu ariko ntabwo yafungiye muri transit center yafungiwe mu igorora rikuru ry'igihugu kubera ko yarafite ibyaha bikomeye binanemereye akeka ubwo ndiwe mujyana mu nzererezi bakabanza akabamo nibwo yari kumva neza icyo bivuga ubwo rero mu rwego rwo kubimunyomoza nk'uko tukunze tubabwira ko tukora ikiganiro cyatubanyomoze buriya buri hafi buri karere k'igihugu kaba gafite transit center yego Transit center igihugu iba iri mu nshingano za police igihugu. Yego. Urumva ni ibintu bibiri bijyana. Police igihugu ni ikigo cy'igihugu kiba cyarashyizweho kugira ngo gicunge umutekano w'abanyarwanda n'imitungo yabo. Yego. Ubwo si n'abanyarwanda gusa n'abandi banyamahanga baba muri iki gihugu. Yego. Urumva rero kuba bajira transit center ni mu gihe umwe mu bantu yego cyangwa itsinda ry'abantu ryagerageje guhungabanya umutekano w'aba bantu polisi ishinzwe kurinda cyangwa imitungo yabo yabagejejwe hariya kugira ngo akurikiranwe numve n'icyo yamuteye ubwo rero dufite transit center nyinshi dufite transit center nyinshi hari igikondo niho hazwi cyane hazwi nko kwa Kabuga hari Musanze nayo ihabonye ibaho bita mu Kinigi Rusizi nayo ihabonye numva Rubavu nayo ihabonye Inyamagabe nayo ihabonye izo zose ni transit center zijyamo abanyarwanda ntabwo ntagari zijyanwe kubagiramo nkuko babivuze ngo n'amabagiro cyangwa naho bajya gusuzugurira abantu b'abagabo ushobora kwibaza ngo ninde ujya muri transit ninde utajyayo yego abarose hari amakuru ya mudamu yavugaga avugaga ati rwose ati ni ahantu bafata umuntu w'umugabo ngo wihaye ngo bakamwita inzererezi ngo bakahita mwogoshesha icupa urumva niyo mpamvu uratonye umuze n'ikiganiro kizana ugomba kujya bakurikirana aricyo cyagicura kuwa gatandatu kuwa gatandatu saa moya z'umugoroba icya mbere cyo kugira ngo umuntu akogosheshe icupa nimba transit ifungiyemo abantu ijana igihugu cyose wamenya amacupa angahe icupa rimwe ririya cupa rya fanta cyangwa rya byeri rishobora kuba rigura amafaranga hagati ya 200 na 500
urumva kugira ngo umenye icupa wogosha umuntu umwe ahubwo magana atanu yafata ukagura nk'ipaki y'inzembe cyangwa kugura imashini bogosha y'umuriro ku muriro buhari icyo ni ikinyoma cya mbere urumva ibinyoma bitangiye kugaragara ikinyoma cya kabiri ni ukumva ngo umuntu ugiye n'umuntu wahohoteye cyangwa se n'umuntu wihaye ngo bakamwihaye oya twari tugiye kureba ngo ninde ujya muri transit center ninde utajyayo yego igisubizo cyanjye twese turi abakandida ba transit center yaba ari igihe wicaye aha yaba ari wowe yaba ari ingabire yaba ari inzererezi sijyayo twese turi abakandida buriya muri transit center muri transit center buriya mu mategeko amategeko habaho icyo twita rose hakaba n'icyo twita internal regulations internal regulations ni aba ari nk'amabwiriza yashyizweho n'ikigo runaka kubera impamvu for instance rwanda revenue yego ishobora kuvuga ati abacuruzi bajya bacuruza bakoresheje batanze EBM gutanga EBM biri mu nyungu za buri munyarwanda wese biri mu nyungu z'igihugu kuko ariya mafaranga dusora iyo hatanzwe EBM niyo mafaranga avamo yubakwa mu biriya bitaro tuvurirwamo n'abavandimwe bacu baba mu cyaro bavurirwamo niyo mafaranga yubakwamo amashuri ubona abana bacu n'abana b'abavandimwe bacu bigamo niyo mafaranga ahemba abapolisi b'igihugu amafaranga ahemba abasirikare b'igihugu kugira ngo barinde n'uwo mutekano yego nimba rwanda reveni yari bivuze ngo mutange EBM kugira ngo tubashe umusore murangure babahaye EBM kugira ngo babe baranguje ibyo bacuruzwa abasore bakaza gusangana ufite ibintu bya magendu ubu ubaye umukandida wa mbere kujya muri transit center kuko ubaye inzererezi kuko ufite asoze utandukanya nicyo ndi gusobanurira ubaye umukandida wo kujya muri transit center niyo mpamvu natangiye nkubwira ibijyanye na regulations iyo ni regulations iba yashyizweho nanone burya twanavuga ngo ni na byiza ku gihugu kubera yuko aho kugira ngo akujyane mu nkiko uburane ujye gufungirwa imageragere kugororwa imageragere uzira ko wafatanywe ibikombe bibiri bya nido cyangwa wafatanywe amavuta atarasoze bakakujyana muri transit center ukaba wamurayo amezi atatu cyangwa abiri bitandukanye n'uko baba barakujyanye imageragere uwo ni umukandida wa mbere mvuzeho umucuruzi wacuruje udafite EBM rwanda revenue ikaba yakujyanayo ubwo rwanda revenue abantu bashobora kwibaza ikorana n'andi ibi ikorana na polisi buriya polisi y'igihugu igeramo ishami biriya bita numva ari RPD RPD niyo ikorana na rwanda revenue mu guhangana na magendu n'imisoro n'ibintu by'imisoro buriya magendu bagira indi bita asoke asoke ikuriwe na fande tuse komishona fande savu ndabasuhuje cyane nabo nibo uzasanga birukanka ku bantu bacuruza amagendu n'ibindi bakaba bagufata bakujyana igikondo abo ni abakandida ba mbere nkubwiye umukandida wa kabiri ushobora kujyayo hari abantu b'amabandi bashikuza amasakoshi bashikuza amatelefone hajyaga abantu bakebaga n'inzembe n'umubazi bariya nuko batari bahura na victoire ingabire ngo bamushikuze telefone niyo mpamvu ari kuvuga nabi transit center bariya nabo hari igihe ashobora gushikuza telefone ako kanya telefone igahita ifatwa igasubizwa there and then byihuse kuki batajyanwa mu nkiko kandi umva bakoze icyaha urumva ni muri rwa rwego rwo kuba banarwanya niko mbitekereza ko si n'umuvugizi muri rwego rwo kuba banarwanya ubucucike mu magereza bakaba bamujyana hariya bakamugaragariza gushikuza telefone ntabwo aribyo akavamo yagororotse nta muntu n'umwe wari wajya igikondo cyangwa mu izindi transit center uzumva ngo yavuyemo yapfuye oya ntabwo abantu bajya bapfiramo ntawe ndumva apfuye aho ngenzi abantu benshi bagiyemo tunahura gutya kandi b'abasirimu kandi akanavuga ko kuba yaragiyemo nta kintu ashinja polisi y'igihugu ko yamujyanyemo ahubwo yagiyemo kuko yakoze ayo manyanga nkubwiye kuba yacuruza inzoga z'amagendo zavuye muri congo cyangwa nido cyangwa n'ibindi bidafite imisoro uwo si umukandida wa kabiri nari nkubwiye bariya bana bashikuza umukandida wa gatatu n'izi ndaya zo ku mihanda rega buriya ndaya zisebya igihugu zikazana indwara zica abantu sida n'ibindi byose n'ibiteze nazo kuzijyana muri transit nta cyaha kirimo zisenya ingo z'abandi nazo iyo zifashwe zijyanwamo cyane cyane buriya nimba dufite biki arena hari abashyitsi bagiye kujya kureba basketball hariya muri arena cyangwa mu gitaramo gikomeye n'abanyarwanda bose bari kugana ziriya nzira bajya muri sitade ugasanga ari mu migina zirahahagaze ubwabyo kuba zihagaze mu migina ziba zitanga isura mbi ku gihugu n'umuco waba watakaye kuzijyanamo nabyo numva atari ikibazo aho uriho n'undi mukandida rero kukubwira ngo hari umuntu ngo w'umugabo ngo bajyanamo buriya baravuga ngo umugabo mbwa aseka imbohe kujya hariya muri transit center
nkuko nabivuze twese tuba turi abakandida babyo yego ariko tunyomoza ibyo uriya mubyeyi Ingabire Victoire yavuze ubwabyo biguha ishusho ya za propaganda uzi uko n'umuntu akenshi ubundi asanzwe byose abivuga mu buryo bwe ngo ariko kubera ko atavuga rumwe n'ubutegetsi hari ibyo abagomba kuvuga rimwe na rimwe avuga ko yanabivuze bikosoka ko yabivuze icya mbere ugomba kumenya iyo umuntu agiye muri haba ari muri transit center haba ari n'imageragere mu bihugu byose hafi ya byose uzabona byo muri Afurika yego barabogosha bavuga babogosha kubera imiterere muri gereza baba bicaye ahantu hamwe gushyuha n'iki haba harimo n'inda n'umwanda ubamo harabatoga ugasanga barwaye inda urumva ari umuntu ufite umusatsi yarwaye inda bahora bishima n'ibindi bibazo byose kimwe mu bituma babogosha no kugira ngo bagire isuku ntabwo ari igihano ni isuku yego kandi kuko urabizi nawe ko uyu muntu yogosha basa neza nawe ibaza umuntu ufunze ufite imisatsi idasokoje iri mu inda atayogejemo ubaza ukuntu uwo muntu yabasa noneho hari abantu barenga ijana yego ngo rero kubogosha ni mu rwego rwo kubaha isuku ibyo yavuze ko babogoshesha amacupa yabeshye ikindi wenda twazashaka kuko tuvugana n'abapolisi njyewe personali abenshi ndabazi wenda tuvuge nka transit y'igikondo twavugisha n'umuvugizi wabo akabisobanura bibaye ngombwa twazasaba na clearance tugakoraho n'inkuru tukaba twanayisohora nta kibazo bakanareba uko bameze tukareba nimba barya ubundi se bararya buriya bararya cyane kose batarya ntibabo none se batarya babo logique irabikubwira mbwira ukuntu ushobora gufata umuntu akamubika amezi atatu atararya akanasohoka ari muzima bararya ariko ntabwo warya nk'uri mu rugo wawe barya nyine ku bushobozi leta iba ifite bwo kubagaburira barya ikigori ntabwo nzi ngo barya icyo ariko cyose cyo bararya barya wenda barya inkoko bazita inkoko barya inkoko so rero tuzavugisha komishona ndamushuhuje afande egide komishona wa intelligence turebe ko twabona access kugira ngo tujye gukora ikiganiro tunyomoze Victoire Ingabire neza kuko ubundi icyo abagamije akenshi ni ugusebya igihugu cyacu no gushuka abanyarwanda so transit centers rero ushobora kwirinda kujyamo wirinze ibyo twavuze ushobora kwirinda gucuruza magendo ushobora gucuruza utanga EVM receipt n'ucuruza magendo ntabwo Sam azakureka ucuruza magendo asoke izagufata asoke nicyo kigo gishinzwe gufata abacuruza magendo hanyuma asoka abona ucuruza utanze EBM RPD izagufata na Rwanda Revenue niba gufata azakugera mu nzererezi ntabwo bazavuze ngo kuko ngo wari ufite igiduka kinini fatanga fagitire yemewe gutanga n'amategeko kandi ubizi wigeza nkana wahize wa ngo bagutesheje agaciro kugera mu nzererezi narengeye kubaza ngo ubona hari umusanzu ibi bigo by'ingororamuco byatanze mu kuba u Rwanda rufite umutekano abantu bagenda saa sita z'ijoro batembera nta kibazo ubona ibi bigo nabyo ari abafatanyabikorwa beza mu uyu mutekano hari cyane kuko byanga bikunda muri u Rwanda ugiye ku rutonde rwa Afurika ruri mu bihugu bifite umutekano kandi uwo mutekano burya ubumbiye mu bintu byinshi yego ubumbiye mu bintu byinshi kimwe muri byo ni icyo ngicyo yego cyo kuba bajyana abantu bashikuje za telefone nkuko nari nabivuze muri transit center Gikondo cyo kuba abantu bashaka kuzana uri umuntu uzana magendo n'ibindi yabizana niba umuntu ashobora kuvana amacupa icumi cyangwa makumyabiri y'inzoga zidasoze i Rubavu ayavanye Bukavu cyangwa igoma akabigeza Kigali na bombe cyangwa n'igisasu yabizana urumva rero kubirwanya ni muri iyo nzira n'undi ituganisha ku mutekano ndumva nta muntu utifuza kugumya kubaho mu gihugu kirimo umutekano ntabwo twifuza ko Kigali ihinduka wa mujyi ubamo abantu bakatana n'inzembe bakakwambura isakoshi cya telefone nk'uko tujya tubyumva ngo mu mijyi ya za Nairobi ho ngo umuntu ashobora no kugusanga muri jamu utwaye imodoka akakwinjirana urumva haba hagomba kubaho ingamba zikakaye cyane rwose isi urakoze nk'uko nta muntu n'umwe n'uyu n'umwe wakwifuza kuba muri sosiyete kuba muri mu mudugudu kuba mu kagari kuba mu murenge kuba mu karere kuba mu ntara kuba mu gihugu kidafite umutekano kirimo urugomo rero kuba dufite transit center abo bantu banajyanwamo nabyo tujye tunabishima ni amahirwe ese kuki wowe utari wajyaho cyangwa ugiye ntari nanjye ni uko tuba twabyirinze n'abandi rero babyirinda
Ese ubundi Victoire Ingabire kujya tarajyayo ubundi ko ndina ukwiye kujyayo Victoire Ingabire ntabwo azamujyanye uko ndabira byose uri yamujyanye iriya misatsi bakayogosha yahita acisha make ntabwo ari inzererezi ibyo nabyo aba ari ibyifuzo ariko ntabwo byabikurikije ntabwo ajya inzererezi iryo jambo risibe ntabwo ntabwo ajya inzererezi ntabwo yaba yakoze bya bindi wavuze byose muri Transit Center kuko rwose abantu ribuje ubundi yerekanye narababonye bibaga amafaranga menshi cyane ku matelefoni bibaga n'amamodoka yarabonabonye bibaga n'amamodoka aya pana baramuduka ari kindi gikundi berekanye mbere cy'amatelefone bamwe bita abamene abagahamagara ba Dr. Murangira Thierry turagusuhuje SG Lib n'abakozi bari turashuje kandi tubashimira akazi keza mugumeje gukora buri bari abantu nimba barabitegereje sizi mba mwara barebye ariko jya ibintu bibi nabonye ari utwana ariko ha na ariko ibintu bibi nabonye ko udusoresore nyine ari ibintu bibi nabonye ho icya mbere bari bafite uniforme ku mutwe bari bogosha urupaka icya kabiri bari bambaye inkweto zose zikoze kimwe z'ubwoko bumwe ntabwo nasirebye inkweto bari bambaye ziriya nkweto zitwa bodaboda buriya rero buriya ntabwo ndabizi neza ntabwo RIB ishobora gufata abantu nka bariya mu munsi wo cyangwa mu cyumweru kimwe iri ishobora gusanga ari operasiyo imaze nk'umwaka cyangwa amezi umunani rero buriya kubera ko muri transit iyo ugiyemo nta dosiye iba ufite ntabwo baguha buriya RIB igufunze ikakugera muri mabuso baguha icyo bita peveya peveya ni cya gipapuro kigufunga umaramo iminsi itanu nyuma y'iminsi itanu hari ibintu biba byashoboka kukurekura ugataha cyangwa se kukuregera urukiko kukuregera parike akabakenera ubwo RIB muba mutandukanye ibisigaye bizabera imbere ntabwo rero umuntu nk'uriya ushobora kumufata ugishakisha abandi ngo umufungire muri sitasiyo ya RIB bariya babaha icyo bita GTC nacyo ni igipapuro kibafunga niba bari muri taranziti rero bariya n'ubitegereza neza bigaragara ko bamaze igihe kinini muri taranziti bagenzi babo bagishakishwa kugira ngo nyine bariya bose bagerweho operasiyo igere neza imbere kuriya isobanuke kubafungira muri taranziti se kuba bogoshe kuriya uko wabonye bariya bose hari n'umwe wabonye wogosheje icupa nabonye ari nk'imashini cyangwa urwembe ziriya bodaboda babwira ko ari izabo bazizanira ziriya ni bodaboda leta zibagurira ni leta zibahaye ziriya nubwo itegereza zo gusubiza video namwe mwese mureba muze kureba kariya ka video kwanza uze kureba aho Dr. Murangira yabagaragaje bariya abantu uze guhaka tugashyiremo abakunzi bacu ibyo bintu biri mbasezeranyije umaze kubibona urebe kuri bodaboda no ku mitwe yabo uraza kubona ko bari bafite uniform uniformati muri bodaboda no ku mitwe biriya ntibigaragaza buriya agiye mpita mbibona kuko buriya agiye utuntu twose ndatureba nkatwanariza n'ifoto burya uzayitegereza uyanarize biriya ntibigaragaza ko bariya abantu baba bamaze iminsi bafungiye muri za transit center none buriya rero kubera dogiteri aba RIB bayasohoye ikabashyira ahabona umuvugizi wayo dogiteri akagira icyo abavugaho tayari buriya bagiye mu nkiko ubungubu ugiye no kubashaka uyu munsi urasanga uri kubarizwa muri parike ubwo parike noneho ntizamenya igikurikiraho ibaregera urukiko cyangwa ibarekurikiraho hanze cyangwa ibajyane imageragere simbizi ariko ni hafi aho muri izo logike yego icyo ni ikindi kimenyetso nguhaye kinyomoza Victoire Ingabire uvuga ko abantu baba bari muri transit center baba babayeho nawe mu bucucike nguhaye urugero rw'abariya ni ukuvuga ko batarya ngo bari urugero rw'abariya bariya bari bangahe bari 53 bari benshi 50 bariya nabo twabonye urumva ku cyaha kimwe haba harimo n'abandi batandukanye mu by'ukuri koko ibyo kuvuga ngo haba hacucitse haba harimo abantu benshi haracucitse uzajya ahubwo wenda icyo yagakwiye gukora ubuvugizi wenda dukora n'ubuvugizi wenda bazatekereze mu gihe kizaza uburyo iriya taranzite yazimurwa ikajyanwa mu nkengero z'umujyi nuramuka ugiye igikondo ku mugoroba hari aho bita kwa Mironko rwa Kofu biriya bice byose ku mugoroba kuzamuka kugera hafi yo kwa Virgile haba hanuka cyane haba hari umunuko kubera ngira ngo n'amatuwarete n'imyanda nyine y'uturukaho imyanda iturukaho ngaho ahubwo wenda icyo bazakora icyo yakavuze ntibatekereze uburyo bayimura bayijyane mu nkengero ahisanzuye urumva kuyimura hazabemo ibintu bibiri bazubaka igezweho nini ijyamo benshi wenda probably igitekerezo cyanjye cyangwa natanga cyangwa icyifuzo banubatse indi banayishyiramo na za facilities zigezweho zajya zituma baniga bakavamo wenda yize amashanyarazi yize kuba yakora imodokari nka kuriya bigenda iwawa ariko noneho bakaba ari icyo twakwita short courses buriya umuntu ugiye kubonamo amezi atatu ntiyavamo uzi icyo yizemo niyo yamara mu icyumweru kimwe hari icyo yakwigamo kandi ikindi cya kabiri bazaba bakijije abaturage ba Gikondo bamwe babice umunuko haranuka pe umugoroba haranuka rwose
nawo ngira ngo barabizi n'abaturage barabizi baho abaturage ba Gikondo tubakoreye ubuvugizi namwe rwose ubwo muzasengera dukomeza rero kubanyomoza twatuvuze transit y'Gikondo bya transit tubivemo ntago twari twabirangiza cyeka rimba wumva wanyuzwe mu byo dusobanuye yego bise bimwe nabyumvise ntago twari twakavuze ko ari ibagira ariko buriya ariko ibyo nabyo bikomozeho kuko nimba ari ibagiro tuzi ibagiro ijambo ibagiro ubwaryo rirakomeye cyane kuba yabyita ibagiro kuba yavuga ko ari ahantu bajya kuminimiza abantu b'abasirimu b'abagabo bakabajyanamo bakabavanga n'izo nzererezi icyambere cyo twemere ko umuntu watekereje kurangura inzoga cyangwa ibindi bicuruzwa nido cyangwa n'ibindi byose abizi neza bigambiriye azi ko byinjiye mu buryo bwa magendo akabirangura akabishyira mu iduka rye I don't care niba ufite n'iduka rya miliyari iduka rya miliyoni 500 ukajya uwo icyo gishobora gifite yego ukajya kuvangamo ibintu bya magendo ayo ni amanyanga yego ari namanyanga kuko rero bakujyana aho ngaho numva icyo gihe ubwabyo ni wowe uba witesheje agaciro ntagende tugutesheje agaciro ntanubwo ari polisi igihe ugutesheje agaciro yego ni wowe ubwaho wabikoze uko wabikoze ubigambiriye uko byanga bikunda ntabwo umuntu ufite reka tuvuge n'umuntu ufite iduka ririmo miliyoni 5 yego ayo ntabwo ari amafaranga aba yaratoraguye sintekereza ko ayobewe aho barangurira cyane sintekereza ko ayobewe aho basorera ntabwo tumwibutse aho basorera kuko barahazi bose n'inzira binyuramo arabizi ndetse ndi umucuruzi ariko bacuruza ibyo barabizi so kuba yajya hariya rero ingabire victoire ntakabikoreshe nka nk'ibyo nakwita politiko tu kugira ngo abone politiko mileage ngo ari kuvugira abantu nta kintu kimwe yavuze turamunyomoje ok ndumva aho byumvikanye nawe bwo yakumvise ashobora kuba atari afite n'amakuru yuzuye ubwo nyambona ushyiraho nimero yawe azakuhamagare 0784 100 837 bitwara ingabire uzahamagare mbigusobanurire niba ngombwa uzaze tujyane ntabwo nzakurira kiriyanse kugira ngo winjire umuhasure niba byiza uzavuge bene binashoboka banagucumbikiremo maremo nk'icyumweru unaganire nabo kugira ngo none uzasohoke uvuga ukuri urye ku izo nkoko zabo wambare kuri bodaboda bakogoshesha imashini cyangwa urwembe uzasohoke uvugisha ukuri so tuba turi kuganira ku byo abantu baba bagarukaho ntabwo tuba tugiye kubyemeza ko ari ukuri cyari ibinyoma ahubwo tuba tugiye natwe kuvuga ku makuru tubifiteho kugira abatwumva nabo bajajinge bahuza n'ibyo bariya bavuze hari indi nkuru nayo yakomeje gucicikana abantu bavuga bati meya w'umujyi wa Kigali ngo yaravuze ngo abantu bafite ubutaka butubatswe cyangwa budakoreshwa ngo bagiye kubwamburwa rero ngo hari n'ababikomoje baravuga ngo FPR ngo irimo ngo irambura abaturage ngo ubutaka nabonye bavuga ngo n'inzuzi ngo n'ibiyaga namumenye namuketse umuntu wamumenye namukweze mukwege mukuru mumene reka nze mumene musabye imana Gaspari siwe niwe muzehe yego ari mu Bubiligi musabye imana Gaspari tugiye kumunyomoza reka hari umuntu wamuhamagaye w'inshuti yanjye arambwira ati kubona uriya muntu ari umusaza wagiye umushyiramo imiyaga ngiye gushyiramo imiyaga ariko ntuzongere umuntu yarahamagaye arambwira ati ariko buriya na Ingabire Victoire yiganye na mama we mu ishuri rimwe kibeho buriya ati rero ujye ushyiramo imiyaga nawe ni umubyeyi aravuga ko ngiye kujya ushyiramo imiyaga ariko nawe muzamuhamagare njye nta nimero singira umubwiye nawe ajye yihangana ntabwo ajya asebya igihugu turiho kuko twe dushinzwe kunyomoza ntabwo ari poropaganda tuba tunyomoza so ariko tukiri aho mbere ko tunyomoza Musabyimana Gaspari hari akantu nibutse buriya Victoire Ingabire agomba kwitwara neza kuko buriya iyo yahawe imbabazi na perezida wa repubulika kugira ngo afungurwe atahe hari buriya kondisiyo yabagenewe zo kwitwara neza nareba nabi nagumya kwitwara uko yikwitwara ndi kubona araza kwisanga yageze Gikondo kwa Kabuga kubera ko bivuze muri transit center ntabwo mbivuze ntabwo ngiye nteze kumujyanamo si ngende umusivire ntabwo upfa ufite zo kumujyanamo ariko imyitwarire ye uko ndi kuyibona imuganisha muri transit center abari kutwumva badukurikira rwose afande Kacyiru hariya cyangwa Igikondo afande Jide n'abandi muze kureba imyitwarire ya Victoire Ingabire murebe ko nawe mwamugeza muri transit center gakeya umukozi nk'amezi nk'atatu ni umunyapolitike aba agomba gukina politike ntabwo politike uyikina usebya cyangwa usebya
So Musabyimana Gaspar rero imivugire yo ni ya yindi urabizi. Narabikubwiye. Ni igisambo. Ni igisahiranda. Nabyo bintu yavuze byo gutwara ibibanza ntibihari. Byo gutwara ibibanza. Ikiba kibabaje ki nta nubwo asoma. Ariko buri wundezi gusoma Musabyimana Gaspar. Urabizi. Si mbihamye. Hari itegeko ryashyizweho. Yego. Rijyanye n'imikoreshereze y'ubutaka umujyi wa Kigali. Yego. Rijyanye n'imicungire y'ubutaka. Yego. Hari ubutaka butagira abanyirabwo. Hari kubera impamvu zitandukanye n'impamvu z'amateka. Yego. Ushobora gusanga n'icyo kibanza wenda abanyiracyo baranahunze mu 1994. Yego. Ushobora gusanga nyakire n'umujenosideri. Akareba ubuso ntituzi ko dufite abajenosideri benshi baba hanze bahindiye n'amoko ari abarundi cyangwa abakongomani. Akareba agasanga navuga bazamuvumbura. Akicecekera. Akaba anabizi ikibanza cyawo kirarakize. Agahitamo guceceka. Ikibanza kikabaho hashize imyaka 30. Kitubakwa. Ntawe uza kucyandikisha, ntawe uza kukiburana. Na mwene wawe uri hano mu Rwanda uzi ko ari icyawo. Akavuga ati nibeshya nkavuga hariya. Ndaba mbibukije ko wa muntu agihari. Yego. Reka nishikire. Iyo ni inzira imwe. Ugasanga ibibanza ntibyubatse. Kandi turi mu nzira y'iterambere. Yego. Biriya bibanza bigomba kubakwa. Ujye ugasa neza ndetse no kumutekano. Ndetse nimba ahantu hari ibihuru. Hari mu bijangwe. Ibyo bisambo twarimo tuvuga mu kanya bishikuza abantu bakabijyana muri za transit center ariho byihisha mu ibyo bihuru. Yego. Kucyumva ko icyo kibanza kitagomba kuba developed kugira ngo habe iterambere. Yego. So ntaga rero uko Musabyimana Gaspar yavuze ko ngo yakoresheje ijambo ngo RPF ngo mu kwigarurira umutungo kamere w'igihugu. Ntaga ariko bimeze. Ngo no mu Kivu ngo yabujije abantu kuroba kugira ngo izatware Kivu. Ariko buriya uriya musaza. Kivu buriya wakijyana kikagenda. Bajya bavuga ngo uyu muntu asaza ubwenge busubira inyuma ariko uriya warakabije. None se nibareka buriya uramvangiye. Tugenda asobanure icya mbere neza. Bano kuvuga ngo isi yose aho iva ikagera. Yego. Habaho icyo bita periode bayita ngo mu Cyongereza bakita aho periode bafunga ibiyaga yego mu bihugu byose kugira ngo amafi arimo akure yongere yororoke buryo aho periode atera amagi atera amagi ya majya azaturage avemo utundi dusamake tubashe gukura yego ni ukuvuga ngo ni sustainability tuzahora tubona yego amasamake icyo iyo periode ntago ari inkotanyi zinabizanye ibyo nawe ubwo agikora kwa Habyarimana muri leta yo kwa Habyarimana ikivu cyarafungwaga azaza abinyomozi kuko agenda kumunyomoza ikivu rero iyo gifunze kigeraho periode kigafungwa kikazongera kigafungurwa isambaza zikongera zikaboneka n'amasamake akaboneka y'amasamake barateye yararumbutse n'isambaza zararumbutse baturetse ngo tujye twikoramo ubwo dushaka twabimaramo bikazashira se nitubimaramo abuze kubibazarya iki icyo ngicyo ni ikinyoma ntabwo RPF iri kuza kugira ngo yigaruze umutungo kamere ibyo nta nubwo twabitindaho nubwo twanabitindaho kuko tugaruka kuri bwa butaka twavugaga ni ibintu byumvikana biri direct iby'ubutaka nabyo ni ibyo nagusobanuriraga hari ubutaka ba nyirabwo batari bagaragara kugeza mu minota uyu magingo ye impamvu atagaragara niyo nakubwiye nyine kuko kwirirwa dutinza mu tubyo nabyo birumvikana ari umuntu waragiye akihisha agaceceka akaba yibereye muri Norvege yarigize umurundi akaba yibereye muri Amerika yarigize umurundi akaba yibereye muri Ireland yarigize umunyamurenge turabazi barahari ese nzazi imbere kamera mbavuga amazina kugira abanye nabereka nabo barabizi gira abanye nabo imyaka myinshi mu mubiri imiyaga nari biko giye gushyiramo imiyaga ariko ushaka kubamenya zambwiye mbivuge mbivuge nabyo ndabazi bagiye bahindura amazina yabo ugasanga umuntu yavuye Nyamagabe yavuye mu Gasarenda aragiye agiye Norvege yigize umurundi aragiye agiye Ireland yigize umurundi aragiye agiye mu Bwongereza yigize mu Kongomani ibyo barahe turabizi si ngombwa kwivugira imbere akaba yuko niba ngombwa tuzabwira ko nzuwacu nabyo bimenye abantu nkabo rero iyo bagiye abenshi bavugana na Musabyimana Gaspar nibo baba bamwoheje buriya kugira ngo aze avuge ibyo bigambo ino sasa nasoza nakubajije ku kintu cya nyuma cyavuzwe n'uwo musaza wamubwiye ukunda kumukurikira ukumva ibyavuze hari ikintu noneho yakomojeho ngo cy'uko mu Rwanda ngo ibintu bigeze kuraho buri muturage afite amazi agenewe kunywa buriya ngo amazi y'inyange afite abantu bayanywa ngo na Nili ifite abantu bayanywa ibi bintu ibi byo numvise ari propaganda nanjye kuko ayo mazi ngenge muri botike amwe nkayabura umfata andi ariko
ariko uriya musaza agena ariko urambeshyeye iryo jambo risubiza inyuma guhunda kumukurikira yarago mukurikira aho umunyomozi utamukurikira oya nuko ahubwo abantu baba bambwiye ati cyagisahurira nanone cyakunguye bakanyoreza akarinka ati umva mukanyu zure kure habanza nkagikwega neza ujyoze kurekura ariko nacyo kiranyiteza ndee mpamvu kinyiteza ejo bundi cyaraje kivuga ibintu bya pine yego kizana amacakubiri urumva ko amacakubiri yacyo kamyo mutwe n'ubundi ibyo birasa nayo ni amacakubiri nire n'amazi y'abahutu imyanya y'amazi y'abatutsi uracyumva icyo bivuga nire ni uruganda rw'amazi turabizi rukora amazi mu Rwanda rumaze n'igihe kinini inyange urwo muri sofara hafi yo kwa Ndamage inyange nayo ni urundi ruganda rukomeye inyange industries rufite produzita zikomeye zitandukanye turazivuga ariko nubwo batadore ruganda zo kuzivuga nta kibazo dushaka tunabamamariza kuko bagira produit nziza by the way bakora ji bakora amata bakora fromage bakora yawurute bakora amazi ubwo baba bari no gukora n'amata yifu yego iyo bise inyange powder nyuk ubwo ruganda ruri mu karere ka Nyagatare gena narugezeho Nyagatare mu mujyi ubwo amata yifu ndetse bafite rega n'amata y'inshyushyu nayo bayakora Nyagatare nabo bafite nanone ikusanyirizo kandi njyahabe nka nyinshi Nyagatare ikusanyirizo n'uryo narigezeho Nyagatare n'uwagize uzasanga ari imodoka nyinshi ari amagare menshi ibicuba bazanye amata abantu mu gitondo njye nahanyuze mu masaha ya saa tatu za mu gitondo rero impamvu ngaruye ibyo ndagira ngo reka ko ibicuruzwa produiza z'inyange uzazisanga mu gihugu hose bira avuga ko abantu bategekwa kuyanywa ku ngufu ntago ari mu alimentation yose produit zanire nazo zirahari nazo uzazisanga mu gihugu hose nazo surufa n'uruganda rukomeye ni uruganda rukomeye nazo uzazisanga mu gihugu hose mu alimentation yose so umukiriya yaba umunyarwanda yaba umunyamahanga winjiye mu iduka yego cyangwa muri alimentation runaka niwe ufite amahitamo ye nta muntu ugufatira w'imbunda ari wari gufatira imbunda ugura inyange cyangwa ugura nire ugura ayo ushaka buriya nkange ugira kenshi ngiye bigura bitewe n'ikofi kuko ntabwo bagura kimwe hari igihe mba afite amafaranga makeya nkagura ahendutse ngira ngo ahubwo niri ni nayo ihenda cya gicupa cyayo kinini hari igicupa kinini kandi nanone hari igihe mba ntashaka igicupa kinini nanone nahagera nkasanga wenda arimo inyange ntoya nkigura gato k'inyange hari igihe mba ntashaka agatoya shaka ikinini cyane kandi uzi ko inyange ntabwo igira kiriya kiritiro n'igice nkigura kiriya kiritiro n'igice cya nire kinini kuko nshaka menshi so ngera nyagura bigendeye na situation uko umeze ibyo nkubwiye ikonomi wenda nta mafaranga mfite cyangwa nshaka menshi iyo ari mu gitondo ushaka kunywa menshi ari saa sita niba afite icyaka nshaka kuyanywa vuba vuba hari n'igihe ushobora kugera muri alimentation ugasanga harimo amazi wenda muri firigo ushaka akonje bashyizemo ay'inyange gusa aya nire yashize ntibarayazana kuko ariyo arimo ukaba ari ufata ibyo yavuze ngo yabanywesha abantu ku ngufu si mpamya ko ari byo kuko izi alimentation tujyamo icyo leta imenya ni ukuvuga ngo zasoze harimo amasuku ba nyirazo bafite umutekano nta muntu uri kubahohotera n'ibindi n'ibindi ntabwo leta ishinzwe kujya kukubwira ngo gura inyange ngo guranire utwo ni utuntu dutoya utwo ni udupolitike duto cyane wiyo ibintu bya Musabyimana Gaspard ni utuntu dutoya abanyarwanda bajye batwirinda mureke tujye tujya mu bintu binini yego nasanga nari nkakomojeho kujya tunasoze twifuriza abantu weekend nziza ntabwo umwanya hano ukabifuriza weekend nziza ngiye wongiye kwigira gufotora abantu bakoze ubukwe ya urakoze cyane mbifurize weekend nziza imipira irahari abantu bareba imipira bitware neza twibutse ko na politiki ya minisiteri y'ubuzima ivuga tunywe resi nayo tuyikurikize bakunzi bacu mukurikira Kwel Times mukurikire ariko hari na gahunda Kwel Times ifite yo kugifotorera abantu bukwe abantu bagize ibi byabo nari nakibagiwe Kwel Times ya hari zo kwahise Kwel Times iki production Kwel Times production ni production nshyashya yaje amafoto video karite zigezweho na kamera nziza kamera ni wayibonye yavuye hehe muri Amerika umushoramari nde bosi nyine yitwa nde ni byiza kumuvugira kuri kamera bahati yatwohereje kamera ya miliyoni eshanu reka nabyo ujye ubivuga ishobora kuba ari iya mbere mu gihugu ku izi arabiye ubwo rero abashaka amafoto meza amavideo meza igihe habayeho gutera ivi igihe habayeho mariage civile mu murenge ubukwe best parties abagize ibyago gushyingura live streaming ushaka ko tugukorera video abahanzi bakajya bayikurikira direct iyo kamera kizajya ibikora mwadushakira kuri 0 7 4 1 8 7 cyangwa
0785 86 82 2. Hanyuma mukabona ibyiza bya Ukweli Production. Ukweli Production ni kujya tunabafasha hanze y'izi nkuru tubashyiraho zigezweho. Hari abantu babyacanze bavuga ati noneho ubukwe bw'umunsi urageze, ninde uzadufotora, ninde uzadukorera ama highlight, ninde uzadukorera ama frames yo kumanika mu nzu, byose tuzatubibakorera cyane. Isa ndamwizera Isa izye tubaha amakuru y'ukuntu bizajya bibageraho cyane rwose. Isa ndakwizera kandi nzi ko kuri kamera uraroze, ahubwo genda ufatira kamera boss yohereje uyishyarije utangire uyige, kuko nabonye ifite amabuto menshi ari amabuto si arigeze gusoma icyongereza zajya nshyira no muri Google turebe ari amabuto yose yiga kugira ngo niba ngombwa urabona arigeze uzadufotora nk'igikuta nka kiriya tukakimera tugafotora inyuma yacyo, niko Ukweli Production iza kubimeze. Rero mutangire mu booking ku gihe kugira ngo turebe ko twakorana muri ibyo ngibyo murakoze. Yes, no sare ka ngushimire kandi nkwifurize weekend nziza. Sawa, urakoze cyane.